nguhaye ikaze nanone ukurikiye Alpha TV show. Wakoze subscribe, Imana nziza guha umugisha, kandi nawe utarakora subscribe nta kintu bitwaye aka kanya bikore, kugira ngo bane natwe buri munsi mu biganiro byiza by'ubwenge bigufasha kumenya no kunguka. Aho uherereye hose nguhaye ikaze. Kano kanya tugiye gutangira inkuru nziza y'urukundo nk'uko hari benshi babinsabye. Niba warakunze inkuru twabanje kwandika yitwa Intsinzi y'urukundo, Imana nziza guha umugisha, ndifuza ko niyo wayumva neza ko ifite byinshi iri kukwigisha, kandi ni inkuru nziza y'urukundo ifite amasomo menshi. Ugomba kuyumva kuko ni nziza, kandi icyiza ni uko ukomeza kuyumva ni kuri bukuremo byinshi. Nguhaye ikaze. Iyi nkuru yacu ni inkuru y'urukundo y'umwana w'umukobwa witwa Miranda. N'abatindiye reka dutangire. Aratangira ati, nitwa Miranda, ubwana bwanjye nakuze bambwira ko nitonda, kandi nanjye nakuze nta mutima mubi nigirira. Mu rugo ninjye mwana babyaye njye nyine, nakuriye mu rukundo rw'ababyeyi, nanjye nibera umutesi. Naje kuzagira amanota meza, papa ajyana ku kigo cyiza muri segonderi. Ahangaha niho nahuriye n'umusore witwa Lucas. Nkigera mu kigo nk'umururu wese nakomeje kwitonda, gusa burya muri ubu buzima uko waba uteye kose hari ababigukundira, hari n'ababikwangira. Rero mu babinkundiye harimo umwana w'umukobwa witwa Tessa. Uwo twaragiye turahuza twibera inshuti magara, uwo niwo twaganiraga buri kimwe. Umunsi umwe mu kigo habaye amarushanwa yo gukina umupira, njye na Tessa twagiye nk'abafana. Ibyo byarabaye birarangira, muri cya gihe abantu babakijagaraye bari muri rwishi, njye na Tessa twarakase ngo dusubire mu kigo. Ahangaha niho nahuriye na Lucas. Ubwo njye na Tessa urimo tugenda turi gusubira mu kigo, numva umuntu amfashe ukuboko, ndahagarara. Mpindukiye mbona ni umuhungu, kandi mbona simuzi. Nahise mwiyaka ndamubaza nti, urashaka iki? Arambwira ati, mbabarira niba bikubangamiye, ariko siko nabishakaga. Ndongera ni, ushaka iki ko mbona nakuzi? Arambwira ati, nitwa Lucas, niga muri kino kigo. Ni ukuri nta gihe kinini umazemo hano, ariko nakubeshye, iminsi umazemo hano yose buri munsi nahoraga nkureba. Uruko utambutse nkakwitegereza. Ni ukuri mu bakobwa bose bo muri kino kigo ni wowe nabonye nkumva twaganira. Ni ukuri nta kindi nshaka, nashakaga kugusaba ko unkundiye wanshakira umwanya tukazaganira, kandi umbabarire niba uburyo njemo bwakubangamiye. Ni ukuri. Uwo muhungu naramurebye mbura icyo mvuga. Numvise amagambo ambwiye, numva ni umwe mu basore bake bayagira. Naramubwiye ni, it's okay, nta kibazo, reka njye kubitekerezaho nk'abandi bakobwa, ubwo ni numva binjemo uzabona nkubwiye. Ubwo twaratandukanye. Ubwo njye na Tessa twarumiwe, ari nabwo twasubiraga no mu kigo nta kintu na kimwe tubivuzeho. Ntibyatinze haciyemo agahe. Umunsi wa kane nibwo nemeye kumuha umwanya. Indi minsi yanyuragaho akambaza ati, bimeze bite? Nanjye nkamubwira ni byiza, nkaba nagurutse ngo kugira ngo atambaza byinshi. Uwo munsi wa kane niwo munsi nazibagirwa. Uwo munsi Lucas yanjyanye ahantu turicara. Ngiye kumva numva aravuze ngo, izi nzozi imaze iminsi myinshi nzirota. Ndamubaza ni izihe? Arandeba araseka, arambwira ati, nta zindi nzozi navugaga usibye kuba turi kumwe hano njye nawe twicaranye. Sindabyizera ko ari abo turi kumwe muri aka kanya. Akivuga ayo magambo mpita numva ko uwo muhungu yansariye bya nyabyo. Ese mubwira ni, ubu sinumva impamvu wansabye ko tuganira. Arambwira ati, sinzi ukuri bubifatiye, ariko mbanje kugushimira ko wabyemeye. Arakomeza ati, ukuri nakubeshye, ubanza mfite ikibazo gikomeye. Mubaza ni ikihe se kandi? Arambwira ati, ni ukuri utaranambwira izina ryawe. Iminsi myinshi maze mubona singisinzira, kandi no mu ishuri niga umutima wibereye hanze, kugira ngo byibuze ndebe ko nagucikira bigatuza. Arakomeza ati, ni ukuri sinzi icyo uri bunkorere, ariko reka nkubwire impamvu nifuje ko tuganira. Ni ukuri
bimaranye igihe ntabwo wigeze umbwira izina ryawe, nta nubwo nzi byinshi kuri wowe, ariko kuva nakubona naragukunze kandi uko umunsi ushira ndarushaho kuvunika n'ukuri ndagukunda. N'ababeshyi hanarumiwe mbura icyo mvuga, ahubwo uko ambwira ayo magambo wumva ikintu kimfata mu mihogo kimfata, wumva kirashaka kunika. Ubwo nahise mpaguruka ngo nigendere, ntaguruka ngo nigendere, yahise nawe ahaguruka afata ukuboko arambwira ati mbamubwire. Ahangaha uribaza hagiye gukurikira iki? Uribaza agiye kumbwira iki? Ubuse njye ndamubwira iki? Reka iyi episode tuyihagarikira ahangaha, tuyisubikira ahangaha, ahubwo mbasabe gukora subscribe kugira ngo n'izindi zikurikira iyi ngiyi zose zizakuryohere kandi zikugereho ku gihe. Aka kanya ntabwo inkuru irasobanuka neza nk'uko twese tubishaka, ariko ndakubwiza ukuri ko iyi nkuru ari nziza. Ukora subscribe kandi like nunabishobora ubisharinge. Ndaje mwe ku mazi ubundi tugaruka na episode nshyashya ariyo ya kabiri. Ndagushimiye.